Urabona ari umukire. Ukuri ndagukunda. Uko nyine ibintu byose biba biza n'ingero, ni nk'Imana iba yabikoze. Ariko nyine nawe ndagukunda cyane kandi nawe urabizi. Oya, nanjye reka nzabikwereka. Ndabizi, byose ni byiza. Twigende, urabibona, nta kibazo uzagira gusa amafaranga arahari, buri kintu cyose kirahari, ntugire ikibazo kinini cyane, sibyo? Buri cyumba uzajya ujyamo, buri ki, uzabona ko utibeshye. Ntiwakwa yishimiye se? Nahishimiye cyane. Urumva ko waguma hari ikibazo? Nta kintu bitwaye. Uzamara igihe kingana iki ugiye kuzana ibikoresho byawe, imyenda Munsi yawe? ntabwo tuzakora ubukwe. Tuzashaka. Ibyo ngibyo rero, kuba undi iruhande isegonda ku isegonda, cyangwa se ubare gato abandi bagutware, umuntu wirebera avuga. Oya, ntabwo bose wabyemera. Ntabwo byagenda nawe nyine uko wabigenza, kugira ngo unyiriyeho ukajya hirya ntagenda ahita Kandi nishaka. wowe rero uri kuvuga ngo urashaka kujya hirya. Oya, njye nakubwira, wowe wagenda ukazana imyenda yawe, ibindi bikoresho byawe tukabishyira mu mwaka, sibyo? Siyamawe bikomeje gusa nabira nzayikoropeje. Yesu we! Ah. Hari mugabo kagowera. Iyo ariko mabuja mwaje mbe. Ko wizeza. Iki ko wizeza. None se indege igenda rimwe igahita igaruka muri Amerika tayari? Turabaza kuzamara ukwezi. Mabuja ko uretse uri kujya ese harafunze, ariko se reka nakwakire, reka nkwakire aka kanya. Ntabwo bikureba neza. Itonde ariko mabuja. Hereza urufunguzo. Oya, urufunguzo ntabwo nzabona ruri. Urarufite, ndabizi. Mabuja, hariya harafunze do, harafunze. Urufunguzo ni ukuri umuntu watwataye, reka ahubwo tuzenguruke. Ah, ndabizi ko urufite. Ariko se kiraremereye, wazanye amashokora se? Umutwe ndarushye. Oya, mabuja. Ndananiwe. Oya ariko. Mereza. Ni ukuri ntabwo wakwinjiramo hano nonaha, nako nyine urahinjira ariko reka duce hariya inyuma. Wampaye. Nta kibazo mabuja. Hanyuma ubwo ibintu by'ubukwe tukabipanga, tujyane tuzisigire. Uretse kumyaho ntacyo bitwaye. Ugumye wowe. Nzaba nje kugusura, hanyuma nsubire kugeza igihe tuzashakana, ntacyo bitwaye. Hari abandi bana benshi biteguye gutaha ino nzu, sibyo? Barahari. Nimba wumva abo ngabo bashaka baza gutwara umuntu, okay, nta kibazo, ujye uza utahe, uze utahe, hari icyo uzadusanga mu wundi muntu. Umunsi wanjye unasaga. Ushatse kuvuga gute? Ese ubu ngubu niba turi kuganira ugatangira kuzana iby'abandi, ubu ngubu bigenda bite? Noneho niba wumva ufite irari abo ngabo, uzajya ubasanga. Ariko reka mubaze ikintu, ushaka ibintu byo kumva, ubu uri aha ngaha ni kwa muganga waje? Oya, ndabyumva. Njye ndi kukubwira ngo nuzana ubwenge bukeya, abandi bafite ubwenge bwinshi bazahita barutaha. Hari ikindi kintu? None se ushatse kuvuga iki? Nshatse kuvuga ko nyine nukomeza kuzana uburezi uri mu mandazi, uzakomeza ugume mu gipondo, abandi bana baze kurya umutungo wanjye, baze bawurye. Abajeri jya wiyoroshya. Gusa urumva nta bushobozi. Ubushurashuzi bwonyine se bw'iki se? Ubu se none abwo ari ubushurashuzi ndi kuzana, ubu wowe hano waje kuraguza, waje guteza inzuzi. Ese kuri kuvuga narwaye? Reka nkubwire ikintu, urimo kwishyura n'ubundi uburyo ugiye kuzana umeze nk'ubwana, nanjye niyo mpamvu ndi kugusubiza gutya. Funguka mu mutwe, ukumva? Niba ushaka ko dukorana, niba ushaka ko umbera umugore, funguka mu mutwe. Ese mabuja, bigenze bite ku isi ugaruka? Indege bayihinduye, bayigize saa 8. Yewe, saa 8 z'ijoro kugeza saa 4 umunsi wose. None se mabuja, sijya ku kibuga cy'indege, haba hari ahantu abantu bategerereza ku buryo utakwiye kuza hano? Ubu narambiwe, nategereje. None se Narambiwe. ikintu waruje kureba hano, iyo umpamagara nkakikuzanira, mabuja. Uri Kandi nkande? wasanga nimero Wampamagara utarayisevinze. suri nkande? None se sindi umukozi wawe wizerwa, mabuja? Ni uko Nasi ubundi mu nzu harimo iki Reka bafungira? ntacyo. Ntabwo nazenguruka hano n'iwanjye, mpereza Urufunguzo urufunguzo. z'inzara ruri, reka Mpereza tujye. urufunguzo, ndagutegetse, mpereza urufunguzo. Kandi mabuja, mabuja Mpereza. Uretse kwinjira hano. Ndakwirukana. Mabuja, uretse kwinjira hano. Harimo iki se? Sinzi ikirimo. Mpereza urufunguzo, ndananiwe, mpereza urufunguzo. Mabuja, waretse nkakwerekana uruhukira n'inyuma hariya duciye. Rumereze rwasundi, harimo Kandi iki? mabuja, kwinjiramo ni bibi hano. Rume. Tugeze hariya, mabuja. Rume. Mabuja, ngo urufunguzo. Rero. Ntabwo unyirukana. Oya. Nabwo sinanyirukana. Isi habaye iki? Mabuja, dore urufunguzo rwawe. Mpereza. Ariko ubwe jewe sinakubwiye kwinjira. Ukagura. Mabuja, wagarutse. Sundi. Ntambaza, nta kibazo. Ubundi munsi w'umusaza. Umutazigize. Akaboko kawe kandi wumve sobanurira. Yesu we, Dio. Ibi ni ibiki noneho wanzaniye mu rugo? Yodo, ni ibiki wankoreye? Ni ibiki wankoreye kutavuga? Kuzana umukobwa hano mu cyumba. Sohoka vuba nonaha. Sohoka! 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 Nta soni, ndagenda ukazana abakobwa mu buriri. Eh? Sobanurira. Ese wowe ko wari wagiye mu kazi? Ni nk'Imana ishatse kunyereka ibyo usigara ukora. Nta soni. Kandi nukora icyo ushaka. Nkora icyo nshaka. Ukora icyo ushaka. Ni ryo jambo wasubiza? Eh? Mbese wagira ngo usubize iki? Subiza ibyo ugomba kunsubiza. Ndakubaza, ni ndagenda ugasigara uzana abakobwa mu buriri Ibyo bwanjye. ngushubije ni ibyo mu by'ukuri ibyo ushaka. Nimba wowe ushaka ibindi ngo ubyisubize, hari ikindi? Icyo nshaka ni ugusohokana nawe ukagenda, nkasigara njyenyine hano. N'ubundi waje unsanga, sohoka ujyane nawe. Ubwo ni uko ufite undi mugabo nawe? Nawe mfite, sohoka ujyane nawe. None se ningenda urasigarana nawe? Ndasigara njyenyine. Uko wansanze meze niko uri busa, niko uri buzi. Sohoka ujyane nawe. Umva, mvira mu nzu, ntabwo ari mvira mu gihugu. Genda. Sigara mu gihugu cyawe. Igihoro. Igihugu. Sigara wiratamo naragiye. Sohoka ugende. Sohoka, harahiye tu, harashya, harashya, nta Kandi byose nawe mubwira uwo ndi we. Uyu ni nde? Ntabwo ari ndi kubaza. Kutamubwira ati mfata n'ibintu Ntabwo ari byawe wowe ndi mugende. Banza umbwire. Mugende, ntabwo mbyumva kugenda mugasigara ahangaha. Mugende ikorodomo uriya mukobwa yinjiye. Mabuja, ni ukuri ntabwo mbizi. Ntabwo ubizi, kandi naje umbwira ngo simfungure, simfungure. Nyine mabuja, ntabwo ko bino byose bibaye iyo utinja ntabwo byari kuba maze. None se kuki utabwiye uza kumbwira kare? Nta nimero za telefone ugira? Kuki utahamagaye? Nose bose umva batari kunyirukana. Wumva, kurikira ruriya rutoki, genda, ndakwirukana. Mabuja, wambabariye. Oya, ndakwirukana. Gusa wambabariye. Wagombaga kumpamagara ukambwira, nahagera wabimbwiye. Sohoka. Mabuja, ntabwo wanyirukana. Genda. Uko ndi imfubyi uko wanyirukana. Ni ukubura imfubyi ntacyo bimbwiye, nta kintu wamariye muri uru rugo. Sohoka ugende. Ntabwo bizongera. Oya, genda, genda. Nta muturanyi uzajya uza, nzagenda ndamusohora, ni ukuri, babarira. Ubu se umwawumariye iki kwera? Ako se urambaza iki? Oya, Urambaza hagarara iki? hano tuvugane gatoya. Hariya nakwambiraga ngo ni iwawe, biriya ni ibiki bibaye nawe utayobewe kandi wabirebesheje amaso yawe? Niba ari iwawe, biriya ni iki? Uriya ni nde? Cya ni igiki? Uretse gusobanura. Sobanura, nsobanura iki? Ni ubwa mbere ibintu nk'ibi ngibi bimbayeho. Ubundi wowe bite byawe? Ntabwo wanyu mutera umwaka. Umwaka usa w'iki? Umwaka w'ibyo wanteye. Ariko None se ubonye ibibaye nivuguruza ibigize? None se niba mbibonye? None se ubwo ni gute waba ari bwo waje bikambaho kuriya? Ninde nyirabayazana se? Nyirabayazana ni wowe ugendana Ni umwaka. wowe. None se wanzanaga aha ngaha atari iwawe? Siko wambwiye? Wajya ureka kwiraza. Njye nari Inyanza nzi ko- wibarisha. Nibarishwa iki se? Njye ntabwo nari nzi ko mu manywa y'ihangu nk'aya ngaya umuntu ashobora gutera umwaka nk'uko nguko. Nari nzi ko byibuze mu gitondo ari umuntu atera umwaka, nawe wowe na nijoro urawutera. Ni ukubona ugenda. Kubona ungenda nyine ikize? None se ntabwo wamara ngenda nyine Ese cyangwa uvugishije nicaye? ukuri wabiki? Mvugisha ukuri si ukuri kuri ushaka kumenya. Niba uriya ari umugore wawe, wagiye ubivuga ukabishyira ahagaragara. Kugira ngo se wongere ushinzwe irangamimerere wowe? Mabuja, mbabarira. Umariye iki? Ntabwo byongera kubaho, sibyo? Ndavuze ngo jyana na shobuja. Mabuja. Genda. Mabuja, uranyirukanye koko? Ndakwirukanye, genda. Mabuja. Genda. Gende. Genda, ndakwirukanye. Uravuze ngo ngende, mabuja? Genda nyine, ndakwirukanye. Iby'upfutse ntabwo bindeba. Gende, mabuja. Genda. Gende, mabuja. Genda ujye kumuheka, genda ujye Rwose wambabariye, kumuheka. mabuja, wambabariye. Genda, ndakwirukanye, nta soni. Wambabariye, mabuja. Oya, genda, ndakwirukanye, nta kintu wamariye muri uru rugo. Urawutera mubi cyane. Ubu se uzana kuki utabizi? Njye nashaka gutestinga nimba koko abantu nk'abo. Utestinga, utestinga icyo ari? Testinga umwaka wawe. Si ubwo kuntu kungana gutya utera umwaka, noneho numara ko umukecuru Si ubwo nta soni ufite? Isoni zigize. Ubu wararebye, ureba inkecuru uzi ukwiye kuzana hariya, wagiye wemera ko ushaje. Ngo nawe uri inkecuru wowe se? Ko wari uhaje uri igiki? None se hano ni iwawe? Ni iwanjye. Cyane naho umugore w'abantu. Noneho ni iwawe rero. None ubwo atari iwanjye, ni iwawe. Oya, none se ni iwawe ko bahakwirukanye bakagusohorana n'ibyawe byose? Subiza icyo kibazo. So, uzagenda ujye kubeshya abandi. None se ubwo uragiye? Sinongeye kumva unavugisha na gato, soni nagenda sona ndi ikimubura n'amaguru mfite. Tomoka.